ko nayo nzayikorera paka kurinda mvuki. hanyuma rero kugira ngo tuzaza kurambira abantu. Yego murakoze cyane. Ikigenderewe cyane no kumva imbaraga n'Imana ndetse n'abantu bumvaga bafite ibibazo nk'abahisha nkababwira ati nyabuneka nubwo mama muvuga gutyo haracyari abakozi b'Imana. Cyane rwose cyonyine kiba kigenderewe. Nubwo abantu baba bari aho ngaho bavuga ati babuze icyizere abakozi b'Imana bagiye babahemukira ariko haracyari 7,000 tarapfukamira Bayali. N'uyu munsi ndi kumwe muri abo ngabo batari bapfukamira Bayali. Haracyari abakozi b'Imana. Cyane rwose. Ikintu kiba kigenderewe. Yego. Jado Karame umunsi wa mbere uhanura gerageza utubwire iyo shusho umunsi wa mbere uhanura. Reka ngubwire urakoze cyane uranyibukije urakoze cyane. Umunsi wa mbere uhanura ikintu cyanjimishije umunsi wa mbere nanejejwe n'uburyo banzaniye umuntu wari wasaze gutya ni ibintu ngubwira kugira ngo wenda ubyemere ubone ko ari byo uwo musore atuye hano mu Rugerero ku isoko rya Rugerero. Bamunzaniye yasaze bamuziritse amaguru n'amaboko. Bamuzana kurishika mikrofone neza kugira ngo abantu baze. Yego bamuzana kuri moto bamuziritse amaguru n'amaboko. Baramuzana bamugejeje aho narindi twari turi gusenga. Ndangije ndababwira ngo mumuhambure ayo maboko n'ayo maguru muyahambure. Ati noya ntabwo tumuhambuye ntabwo wamushobora. Ati ubwo musengera aziritse. Ndavani oya mumuhambure nzi neza ko kuba yageze aha. Nda muntu wageze hano kabiri hakaba hari nabo nsengera bakaza bambwira ni bya bindi wadusengeye Imana yabikoze. Ese ubwo uyu usengeye umuntu ukabona rasubijwe ibyo yasengeraga birakemutse cyo cyonyine kiba kindi. Numva nezerewe cyane kuko impamvu nezererwa nawe yumva ko hari Imana turimo kuruta uko yagenda avane mwara dusengeye ariko ntabwo twasubijwe. Yavuze ngo yarashubijwe rero numva muri nge nezerewe cyane. Niyo mpamvu nundi wese ungurikiye hari ikintu Imana yiteguye gukora ku buzima bwe. Iyo etaya mando ya sire claire ndabona hari abantu bari bamaze iminsi baratakaje akazi ariko kubw'uyu mwanya Imana ibagarura akazi kabo. Etaya mando ya sire claire tokera sika kandi hari abantu Imana yubakiye ingo. Ndabona hari abakobwa Imana ikoreye amakwe. Ndabona hari abasore Imana yubakiye ingo kandi zikomeye. Ni by'agacu kenshi gakomeye kuduhitamo hano kuri Rwanareke Plus. Amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Ubu ngubu nicaye mu karere ka Rubavu aho nicaye ku nzu mu kaviranda imvura imaze kugwa aho ngiye kuganira n'umukozi w'Imana. Nkuko nabisezanyije abantu bakurikira Rwanareke Plus nabwiye ko nazigira mbatenguha ahubwo nzabashakira abakozi b'Imana bakiri imbaraga y'Imana bakiri mu mwuka w'Imana kandi bakora Imana neza mu gihe nk'iki mu gihe kigoranye ariko nanone cyiza aho umuntu ashobora gukurikirana ivuga butumwa ari ahantu hagiye hatandukanye. Uyu muntu wicano imbere kuri kamera za Rwanareke Plus nibwo bwa mbere mwakiye nabwo bwa mbere duhuye ndetse nibwo bwamenye kumva uburyo avuga Imana cyakora ubuhamya bwe numvise ku bantu bamuje nawe nuko mbere twaganiraho gakeya numvise ari umukozi w'Imana kandi uburimo neza. Singiye kukubwira ibintu byinshi nawe udukurikiye uraza kubyiyumvira ariko icyo nababwira ni kimwe sinjye nibeshya ku mukozi w'Imana nanjye Imana iranyobora ikambwira uyu nguyu nicyo gihe cyanyacyo cyo kumuganiriza mutaza gucika intege gusa nanjye mfite umwuka wera unyobora iyo nakiri umuntu musanzwe mubimenyereye. Hanyuma rero ntabatindeye cyane reka mwakire koze w'Imana. Karame ndakwakiriye. Yego murakoze cyane. Hanyuma rero reka dutangirane n'isengesho. Yego murakoze reka dusenge. Mana mu izina rya Yesu turagushimye kuri uyu mwanya uhabwa icyubahiro. Turagushimye kubw'uyu mwanya tubonye izina rya Neri rihabwa icyubahiro. Umaze iminsi ugenda ubimbwira umbwira ko hari ukuntu ugiye kumbereza ivuga butumwa ryagutse. Turabigushimiye rero kubw'uyu mwanya by'umwihariko dusengeye abantu bose bashobora kumva Mana mu izina ryawe Yesu bakurikiranye iki kiganiro unyemerere buri wese agira icyo yunguka. Haba hari urwaye Mana agira icyo yumva akire mu burwayi bwe. Haba hari umuntu ufite ibintu bigiye bitandukanye bisa n'ibyamuyobeye unyemerere abone gukomera kwawe amaze kumva iki kiganiro. Turasenze ngo ubane natwe kandi imbaraga zawe zikomeze mu ruhande rwacu. Mbere ya byose turahagarika umwuka mubi wa Satani mu izina rya Yesu ahubwo umwuka wera w'imbaraga ubane natwe muri uyu mwanya kandi tugambiriye kungoresha abari wowe ndabari twebwe izina ryawe rihabwa icyubahiro muri uyu mwanya turandishoboye. Urakoze kuri mu ruhande rwacu twese mu izina ryawe Yesu
amen. Hanyuma nongeye kuguha ikaze na karubano kuri Rwanda Lake Plus. Kandi nishimiye ko nawe unezerewe. Abantu bari buze gukurikira kino kiganiro cyaza gutambuka no kuri Ndi Mukristo TV. Ni buri kuri Rwanda Lake Plus turajya kuri Ndi Mukristo TV. Hanyarukiye naho ukore subscribe, hose ni ibyiza babijya mu bindi kandi hose ni ivuga butumwa rigenda rihaca. Hanyuma ndakwakiriye. Yego murakoze cyane. Umeze ute? Meze neza, nda kibazo. Nda kibazo, Imana iri mu kumwe natwe. Ndakunda kubwira abantu ngo Imana iri mu kazi. Iri gukora. Imana iri mu kazi rwose. Nubwo hari abantu babona ibintu bitoroshye, ariko icyo nzi neza Imana iracyakora. Iryo vuga butumwa demaranye igihe mu nzengero zigiye zitandukanye, ngira abantu ngo nibahumure Imana iracyakora. Irahari rwose. Ibyo nibyo tugiye kugenda tugaruka cyane rwose. Tugiye kugenda tugaruka ku ibintu nk'ibyo bigiye bitandukanye. Nanjye nasezanyije abantu bababwira ati ngeze abashaka abakozi b'Imana. Rwose. Nyaboneka nuko wenda abantu batabyumva neza, ariko tuvuye ahantu dutuye tukajya no mu kandi gace tukareba uburyo bakorana n'Imana cyangwa se ukareba amavuta ahari, nyama byadufasha kumenya Imana neza. Yego. Hanyuma rero reka dutangiye twibwira abantu badukurikiye kugira ngo tuze kubijyanamo neza. Yego. Murakoze cyane, nitwa Imanirakiza Jean Dodi. Ngaba maze igihe muri ibi bintu ndi umuvugabutumwa. Njyewe hari abantu bakunda kuvuga ngo abakozi b'Imana, njyewe nongeraho kuvuga ngo ahubwo ndi n'umwana w'Imana. Njye bivuga nanjye ibyo bintu. Impamvu kuko nasanze umukozi arakora yagera igihe bakamuhemba agataha, ariko kwitwa umwana w'Imana numva ari byo bimfasha kuko uri umwana mu rugo. Umwana mu rugo rero ahora ateta kuri papa we, arateta ku babyeyi be, mbese igihe cyose ngemba ari mu rugo. Ngemba niyo yakoze akora mu byasi cyane rwose. Ubu rero nanjye ntakenera ibihembo kuko abakora mu byi cyane rwose. Igihe cyose umubyeyi aramuhemba. Bivuze ngo natwe rero buri gihe cyose turabana b'Imana, kandi Imana uko umubyeyi yifuza ko umwana we buri gihe cyose yahora ameze neza, natwe niyo mpamvu tuba tuzi ko turabana b'Imana igihe cyose. Imana mbese ibidufite mu biganza byayo. Ibifuza ni ikintu. Nitwa Imanirakiza Jean Dodi. Imanirakiza Jean Dodi. Urumva ahubwo reka nongere uruhande rumwe nibashije kuri rizina rimwe nabajije mama, ariko ubundi mama kuko iwanyise Imanirakiza ni Imanirakiza. Imanirakiza Jean Dodi. Jean Dodi harimo ikindi kivuga ngo Yohana w'Imana. Numvise ari ibintu binejeje cyane. Noneho njyewe numva ko nzaba umuntu w'umukire ngatunga ibifaraga byinshi. Aba ari byo ngenderaho cyane. Noneho ndangije maze gukura, maze kwinjira mu bintu by'Imana, niho nasobanukiwe rya zina. Noneho ubu mama asigaye yambwira akambwira ni cyagiye kwambazanga imbavu nakwise ngo Imanirakiza. None uyu munsi si abantu benshi bari kuza bakakugana ukabasengera abarwayi bagakira, ukabasengera ababuze urubyaro bakarubona. None izina nakwise mwana wanjye, urumva ndari ndi mu mwuka. Kandi koko ubu rero nzigaye mbwira mama bati mama wari uri mu mwuka kunyita Imanirakiza, kuko uyu munsi hari abantu benshi bambamagara, unagenze ngira hamwe bagakira bagahereza abandi nimero zanjye bakazitanga. Nanjye rero nibuka rya zina mama yanyise koko ngasanga nitwa Imanirakiza. Umuntu ashobora kwita yibaza ati ese nta muntu wagukeneyeho ubufasha, umufasha kwinginga ku Mana cyangwa se umufasha gusengana nawe, umwinginga Imana ngagenda atabonye neza y'Imana? Akenshi benshi twasenganye bagiye babona neza y'Imana. N'uyu mwanya nje hari ahantu mvuye, hari ahantu hari ikigo cy'amashuri, ageze ahantu umupaka bahita bamuhamagaye nawe ahita amuhamagara, arambwira ni rero ngize ikibazo, umwana wanjye ari ku ishuri yikubise hasi, none ngo ntabwo ari kuvuga, ngo ari kuvugaguzwa cyane rimwe na rimwe, none wadufasha ukaza tukareba ko wenda wadufasha kumusengera, wadufasha kwinginga Imana ikamworohereza. Yego, nahise ndega akamoto ndiruka njyayo, ngeze mu rugo nzanga umwana bamukuye ku ishuri bamugishije mu rugo. Rwose ndasenze niyambaza n'abandi dufatikanya umurimo w'Imana babiri, hari abandi mfite babiri dusengana. Yego, nabo baraje turasenze, tuhavuye umwana yahagurutse. Rwose tuhavuye umwana yahagurutse. Umubyeyi w'uwo Benita tuhavuye ari kuvuga ni rwose Imana izakomeze bakoresha. Noneho nambavuye mbabwira ni uyu munsi mfite iyerekwa ko Imana irangoresha n'irindi vuga butumwa ryagutse, ariko sinamenyaga ibyo ari cyo. Ntabwo namenyaga ibyo ari byo. Mbese nanjye ndanezerewe kuba mbuye nawe uyu mwanya.
ndikumva mbese ndi mu mugambi w'Imana. Hari abantu nkunze kubaza ati ni cyagiye cyo wumvaga ngo nzakugirira neza, uri muri nza y'Imana? Mbo Imana yari yarabivuze ariko ngayoberwa aho bizaca kugira ngo burya Imana yavuze ngo tuzavuga ivuga utumwe byagutse n'ahandi hatandukanye, twebwe turubyibazaho bikatuyobera, rimwe na rimwe bikabacana bikabani bizagenda bite, kuko ngaha mu gihugu cy'u Rwanda habi Kigali njyayo kubwiriza mu nzengero zitandukanye, i Muhanga n'ahandi hatandukanye, mbere ubutayu bukigendwa za Kanyarira nabaga ndiyo, hari umusozi biti Karama etuye i Muhanga naho najyagayo, mu mazi yo biti Byumba hose twagiyeyo, ariko Imana ikava ngo nzavuga ubutumwa no mu bihugu bitandukanye ngikanyobera. Ahangaha rero twageze, hano ni kuri Wambonye, wari umaze iminsi wihishe ariko ni kuri Wambonye. Nayo ndishimye cyane. Abantu benshi badukurikiye barifuza kuvugana nawe, barifuza kuguhamagara ngo musengane, barifuza kumva Imana ikurimo, barifuza kumva imirimo n'ibitangaza Imana igenda igukoresha. Aho hantu tubabwire gute tutatangira ikiganiro neza? Yego, ikintu gibuze uyu mwanya birashoboka abo nyine abo bandi ikintu twababwira icyambere nuko tubabwira ko uyu munsi Imana iracyafite icyo gukora ku buzima bwabo. Kubera impamvu niyi, arega Yesu yageze kwa Lazaro, abantu bo kwa Lazaro bari babona ko bidashoboka, babonaga ko Lazaro bamushyinguye ko byarangiye, ko Lazaro yarangije gupfa. Ariko kandi wibuke ko Lazaro yari amaze 4 ari baramushyinguye, ariko Yesu ahageze. Haleluya. Yesu ahageze. Urugero uri umucuruzi, urugero ufite urugo ukabona ibintu birimo kunanirana, ukaba ufite abana ku ishuri biga ukabona ndakigenda, rero uyu munsi wumve ko hari igitare Yesu aje gukuraho ubundi business yawe ikagenda neza, akazi kawe kakagenda neza, bwa buzima wabonaga budafite icyerekezo kandi wabonaga byanga, uvuga ngo byaranze nta cyerekezo cy'ubuzima mfite uyu munsi. Yego, uyu munsi ndatangariza abangurikiye ko hari igitare Yesu yiteguye kongera gukura ku buzima bwabo, ibitagendaga neza bikagenda neza. Amen. Sasa reka noneho tubigenze gutya. Yego. Nkako twivuze gakeya imirimo n'ibitangaza Imana igenda dukoresha muri iyi minsi nabyo tubivuzeho, uburyo abantu nabo badukurikiye bari buze kwitega ikintu gikomeye kandi kidasanzwe. Nanjye nabibabwiye njya gutangira ndavuga ati uyu munsi kandi nkuko basanzwe babimenyereye, njye ntago mpfa kuyoba, nyine ngiye kuganira n'umuntu, ntago mpfa kuyoba, niyo ngiye kukuganiriza ntago mpfa kuyoba, dushobora guhura 1 2 3 4, ariko umunsi Imana yemeye ko tuganira akaba ari uwo munsi Imana yagize ute yabipanze. Hanyuma rero reka tubigire gutya, Jean Dodi Karame, hari abantu bashobora kuba bagukurikiye ariko batazi Jean Dodi yari muntu ki, yakijijwe ate, ibi bintu bya Mwene Mariya ni gute yabyisanzemo, tubwire ibi bintu bya Mwene Mariya wabyisanzemo ute? Yego. Murakoze cyane. Yego. Mbo by'umwihariko ukuntu nabyisanzemo, hari abantu baza umwe ati byibuze ati ngewe natangiye ndi umunywa inzoga, Imana ingura mu kabari, abandi nabo bakaza abandi wenda nararwaye, Imana irangiza mbitanza mvuga Imana. Buri muntu wese rero bugiye turebye agira uko yashe, agira uko yahamagawe. Aha, yego, uko yahamagawe. Nanjye rero kuntu nayibonye muri ibi bintu, nge natangiye gusenga ndi umwana mutoye, ndangira ngurira muri korali twitaga ku rusengero abagisiyoni y'abana batoye. Muri rusengero rwitwa Anglikani. Noneho ikintu cyanguriye muri iyo korali, twararirimbaga, igihe twaririmbye habagamo umuntu wari utuyoboye akazana utubumbo akadohereza utubombo, batangiye babashukisha amabombo. Yego, bombo noneho bakaduha bombo, noneho ngajya nikurikiriye bombo. Yego, ngajya ku rusengero ngajya utubombo. Bigeze igihe rero ndakura, twese turakura ko twabaga muri iyo korali turi abana. Tumaze gukura ageze aho arabihagarika, zabo ntabakizizana, zabo barazihorera, ariko twe tumaze gukura. Nari maze kugira ngo mu myaka 16 17, icyo gihe noneho twari tumaze kumenya noneho ibyo turimo ibyari byo. Ndaririmba mbu muririmbyi, maze ko muririmbyi ngera mu myaka 21 ngira umuririmbyi. Rero muri iyo myaka 21 mbita njya mu bintu byo gushinga urugo, ndangira 21 nshinga urugo. Imana itangira kumbwira ngo ngiye kukubakira urugo. Ibyo mbibamo igihe kigeze
noneho kubera gusenga Imana inambuza n'umukobwa nawe twahuriye mu masengesho nawe umunyamasengesho ubwiza buza mu yego mbese kwa kundi avanga ngo tuva mu bwiza tujya mu bundi wowe nibyo byakubayeho bikomerezaho ubwo igihe kigeze ndangira ibintu byo gusaba ariko nzubiye inyuma ibintu byo gusaba naho nahaboneye ibintu bitoroshe nagiye gusaba nzaba nta kintu nagiraga ariko ngiye iwabo w'umukobwa mvugisha iwabo w'umukobwa Dani rero umukobwa wanyu naramukunze ariko mwanyemerera ngasaba bahita bambaza ati none ko hano muri uru rugo twebwe uwo twari dufiteho uwo bavukana bamukoye 700 ibihumbi 700 ndani igiceri cy'ijana cyo gena ari mfite wari wibereho nari nibereyeho gucyo gusa nda kintu ni wacu wabonaga mama nda kintu nawe afite ariko none kuko nari ndi mu mugambi w'Imana imbwira ngo ngiye kugukorera ubukwe mbona no kubwira abantu b'abakobwa bangu bakungurikirana cyangwa babasore dufite Imana ipanga ubukwe gatanga ubukwe dufite Imana ikiri kubaka ingona n'ubu noneho mbibasabye barambya ni ibihumbi 700 nanjye kuko Imana yari yaravuganye nanjye mbwira se umukobwa ndavuga ni Imana ifite amafaranga ati rwose nzi neza umukobwa ayo mafaranga nzayabona nta kintu niringiye Imana arega kwiringira Yesu ndibigira uko bisa Yesu afite gufata ibintu byari bitariho akabishiraho bikabaho bibaho muri ubwo buzima bigezaho ndataha mviwaho umukobwa ngeze mu rwunganiza mama ndamubwira ati ye mubyeyi ati ngewe nabonye umukobwa ati kandi namukunzi ariko ikibazo mfite bari kuvuga ngo tuzamukwa 700 mama arambya turashigwiyo ntago biba ati hoya ndago bishoboka ati mu bantu bose mwavukanye nda numwe wigeze akora ubukwa asezeranye nawe mujyane nijoro mujyane numva nciye indege mama numva nciye indege uko ngewe niyumvagamo umuhamagaro wo gukorera Imana kandi ngakorera Imana ndakintu na kimwe kinziritse wubatse urugo warasezeranye nta kintu na kimwe yego ndakintu na kimwe kuko twebwe iwacu iyo uri umuririmbyi ukajyana umukobwa mu buryo butari bwo baraguhagarika ndiwongera kuririmba kandi ngewe ukumbona gucya ndi umucuranzi ncuranga gitari base ngacuranga na seti n'ingoma ngacuranga rero nakundaga n'ibintu byo gucuranga cyane nibyo byatumye ngira umuhamagaro kuvani nzasezerane nzanakomeze mbumugabo batampagaritse ndamuntu batambagaritse nta muntu uzanya akavuye yego rwose ibyo rero uwo muhamagaro bisengera n'igihe kirekire cyane cyakora Imana iramfasha mama amaze kunja indege ndamubwira ati ariko mama Imana ngorire ifite amafaranga nubwo we ndayo ifite ariko Imana irayafite Imana izabikora we humura mama aravuga ati aha nzaba ndeba niko mwana w'umunyarwanda ati nzaba ndeba nanjye none nashizemo imbaraga zo gusenga impamvu ibyo mbijemo warumbwiye ngo uwahamagawe ute wabyisanze muti bibi aho hose nagiye mbabonera imbaraga z'Imana bikandera imbaraga zo kumva nakomeza bigusunikirayo none ndasenga mfashe umwanya wo gusenga Imana ikomeza kumbwira ngo nzagukorera ubukwe Imana ikomeza kumbwira ngo nzakubakira urugo none nzubi inyuma gatoya Imana yari yarambwiye ngo kubera ko nasengaga cyane ngewe Imana irambwira ngo nzanaguhereza n'umukobwa uva mu rugo kwa mushumba ko kwa mushumba cyangwa si kwa revera cyangwa si cyangwa kwa pasiteri abantu barahita babyumva yego wenda kwa pasiteri ibyo bimaze kubaho mama amaze kumbwira uko nge nari mfite n'iryo sezerano bigezaho nakomeje gusenga noneho ngenda nganiza bamwe twasenganye mbabwira ko bambwiye wawo umukobwa barambwira ni komera tiwe komeza usenge Imana izabikora kandi igihe nugera cyo gusaba no gukwa uzatubwira natwe turi kumwe nawe turagushigikiye kandi kindi natwe ntitwakwemera kugutakaza nk'umucuranzi numva ibyo biranzunitse Imana usenga izagukorera ubukwe numva ni ibintu bimfashije cyane ibyo rero byagiye bindera imbaraga zo gusenga kugeza na bugingo n'ubu rero kugira twihute reka twihute byararangiye igihe cyo gusaba ndagenda ndabandi noneho ndumva nasaba kuko ndumva noneho igihe nakubwiye mbibwira papa w'umukobwa ko nakubwiye ko uyu mukobwa namukunze none wanyemerera ukatujyana mu murenge no gusaba no gukwa bikaba ise w'umukobwa aramya nakubwiye ko ari 700 urabifite ndavuga ngo ndayafite kandi icyo gedo naribite ati ndayafite
ati nibyo te none niba uyafite genda ubwira abo mu muryango wawe aba aribo bazaza babitubwire ndakibazo. Nsubira mu rugo mbwira umuryango wanjye ndababwira ariko wa mwana we ibintu biri murabizi. Ati none kumva baguciye 700 kandi ndayo urumva biragenda bite? Ndababwira ngo Imana ifite amafaranga. Umunsi umwe rero ku rusengero ho nasengeraga ko nari babwira abantu twabanaga bomva uko bimeze ariko nzenga cyane nangunda gucuranga nangundi byo gucuranga none abantu bamwe bakangundira gucuranga abandi nabo bakangundira uburyo nakunda gusenga none hari harimo abantu mwe twasenganaga bangundira ibyo cyane barambwira ni wowe ubuko ufite humura tuzagufasha kandi uko buzagenda neza. Nibyo koko niyuse vuba vuba abantu mwe twasenganaga hari uwo nahoraga nawe akambwira ni ndagufasha muri uburyo ndagufasha muri uburyo ndagufasha muri uburyo zangwano ziba zirabonetse. Ibyo bihita bikomeza kugusunika ibyo binzunikira mu bintu by'Imana cyane. Noneho ahantu nshaka kwitengera umunsi ufata icyemezo kugira ngo twihute tuzaza gutinda kuko n'amasaha ari kudusi. Umunsi ufata icyemezo umunsi rero mbita mfata icyemezo cyo gusenga cyane. Izo bakimara kwenyemerera ko baragiyeyo batanga amafaranga biremera ku murenge barabyemera batujyanayo bamaze kutujyanayo none umunsi nyirize no kujya mu bukwe bwo kujya mu rusengero aho niho rero uzingiye cyane. Aho naho byarabaye bibi bibaso nabwo ibyo kujya mu rusengero nta kintu nari mfite bigezaho rero abantu twabanaga ku rusengero barambwira ni Imana wasenze iracyari kumwe nawe. Barambwira nitegura kujya mu rusengero ndabitegura maze kubitegura barangije barahamagarana ku rusengero haba inama vani umwe yitanga imodoka uwitanze sare uwitanze ibyo kurya ibyo byose biba bisawa mbese inama mu bye n'abantu bose mikrofone neza gutya bibajije uko bigenze birabayobera. None nanjye ariko muri cyo gihe najya gusenga Imana ikamwe ngiye kugukorera ubukwe ariko nzakugira umukozi wanjye. Ati icyo ngushakaho nuko uzangorera kandi ujye wibuka. Reka abantu babyumve neza. Imana yakubwiye ati ngiye kugukoreshereza ubukwe. Yego. Ariko ingororano cyangwa se icyo uzanyitura wowe uzaba umukozi wanjye. Yego. Imbereza n'urugo. Noneho nanjye Imana yambwira gutyo ngavuga ati nanjye bati Imana nzagukorera ndani ikintu na kimwe kizigera kingura mu murimo wawe kimwe kizatuma ndakora umurimo wawe nguko bikwiriye nongorera ubukwe. Ibyo ndabyemera byemera Imana mbigira Imana rero inengorera ubukwe nguko nanjye nayibisabye. Nanjye uyu munsi rero kugira ngo twihute uyu munsi ndi mu murimo w'Imana njingiye kuby'Imana yangore. Icyambere yambaye inkwano ndayo nari mfite. Icya kabiri ingoreshereza ubukwe nagiye mu modoka nziza igihe papa wambyaye ubukwe yabukoze akagenda n'amaguru ngiye Imana yanjye. Wenda umuntu yahita avuga ati wenda papa wakubyaye igihe cyabanuka nkuko byari bimeze. Yego. Ariko wo mu gihe cyawe wenda bari hakenewe imodoka. Yego. Aho igitangaza kirimo mu gihe cyawe bari hakenewe imodoka udafite uburyo wayishyura iraboneka. Yego. Dusubiye inyuma rero papa wanjye nawe yakoze ubukwe ari mukuru turi bakuru. Yari mukuru turi bakuru ariko ubushobozi bwari ndabwo hari igihe umuntu avuka hano. Se papa we yakoze ubukwe muri bakuru. Yego hari igihe umuntu avuka hano naho usanga ari ukundi kuntu bimeze ariko ngewe nareba ngasanga ari Yesu wadabaye bavandi. Nge ni Yesu wandabaye kuko ibintu byose uburyo byabaye mbese uburyo byazaga. Reka ngubwire ikintu gikomeye ubundi abantu bafite amafaranga iyo barakora ubukwe bakoresha kato hakiri kare kato uramugati. Noneho ngewe bawuzanye tuvuye mu rusengero kuko nari nabyibagiwe kuko ntabwo ibyo nabyibukaga kuko ndanubwo nari nzi ko bibaho ubwo nabantu bambwiye ese kato wayizanye ndafata nibiki ati byo ko ndabizi ati numukati murakore. Mbese ndashaka kugira ngo ngubwire uyu munsi gukorera Imana hari ibintu Imana yagiye ingorera bitumye ngewe reka ngubwire ikindi uyu munsi hari abantu bari muri ibi bintu bagakora umurimo ugasanga umuntu arasenga ako naye nzayikorera paka kurinda mvuki. Hanyuma rero kugira ngo tutaza kurambira abantu. Yego murakoze cyane. Ikigenderewe cyane no kumva imbaraga n'Imana ndetse n'abantu bumvaga bafite ibibazo nk'abahishanga babwira ati nyaboneka nubwo mama muvuga gutyo haracyari abakozi b'Imana. Cyane rwose cyonyine kiba kigenderewe nubwo abantu bari aho ngaho bavuga ati babuze icyizere abakozi b'Imana bagiye babahemukira ariko haracyari 7,000 turapfukamira Bayali. N'uyu munsi ndi kumwe muri abo ngabo batari bapfukamira Bayali haracyari abakozi b'Imana cyane rwose. Ikintu kiba kigenderewe. Yego. Jado Karame umunsi wa mbere uhanura
gerageza utubwire iyo shusho umunsi wa mbere uhanura. Reka ngubwire urakoze cyane, uranyibukije urakoze cyane. Umunsi wa mbere uhanura ikintu cyanjimishije umunsi wa mbere, nanejejwe n'uburyo banzaniye umuntu wari wasaze gutya. Ni ibintu ngubwira kugira ngo wenda ubyemere ubone ko ari byo. Uwo musore atuye hano mu Rugerero ku isoko rya Rugerero, bamunzaniye yasaze, bamuziritse amaguru n'amaboko, bamuzana koresha mikrofone neza kugira ngo abantu baze. Yego, bamuzana kuri moto bamuziritse amaguru n'amaboko, baramuzana bamugejeje aho narindi twari turi gusenga. Ndangije ndababwira ngo mumuhambure ayo maboko n'ayo maguru muyahambure. Ati noya, ntabwo tumuhambuye ntabwo wamushobora. Ati ubwo musengera aziritse. Ndavani oya, mumuhambure, nzi neza ko kuba yageze aha nda muntu wageze hano wongera gusubiraho gutyo. Kandi ikindi ndababwira ngo nda muntu wageze kuri Yesu areka ko akomeza kugenda gutyo. Umuntu wese wageze kuri Yesu, Yesu aramubohora. Uyu muntu yageze kuri Yesu, baramuhambura aratuza. Barangije abana babani, ni ibiki ukoresheje? Ndabandi ndakindi nuko yageze kuri Yesu. Turamusengera, tumaze kumusengera cyakura yahise asinzira. Tumaze kumusengera yasinze nk'iminota nka 30. Yigezige akanguka areba ku ruhande yibaza si ni ibiki ngiye bimbayeho. We yibaza, turabwira ni wari warwaye. Ati wari warwaye, ntabwo wari umeze neza. Wari warwaye, ibintu byari byagufasha ukuntu bari wanaze hano bakuziritse. Uyu munsi rero Yesu yaguhambuye. Uyu munsi ubu nawe amaze imisha asinze n'urugo. Isi ubu ni sawa, yombuye no hashize nk'imyaka 2. Hashize imyaka 2. Bivuze ngo umaze nk'imyaka 2 uri umuhanuzi? Oya, natangiye 2019 muri corona. Nakubajije umunsi wa mbere uhanura uri umuhanuzi. Yego, mbo impamvu bise mvuga icyo cyane, ibyo bintu byarane biba mu mutima wanjye. N'ubuyo mbuye nawe numva nezerewe cyane, kuko nawe iyo mbuye nawe aravuga ati wakoze ikintu gikomeye, ntabwo ari njyewe ahubwo ni Yesu wabikoze. Ariko igihe nahereye ibi bintu byinjiramo neza 2019 muri corona, niho nakije umuriro cyane, ndawatsa rwose. Ibintu bibasaba cyane, kugira turacyari kumwe n'Imana. Yego. Hanyuma rero uru rugendo ruravuna. Ruravunye rwose. Uru rugendo rubamo imijugujugu, imisumari ukandagira, ndetse udasize naho ugiye kwegamira ugasanga hari bigukurayo. Waba ugiye kujya hano ugasanga ari bigutsikamira bikujyana inyuma. Bivuze ngo rubamo amahwa menshi. Urugendo rwo kuba umuhanuzi, ku mukozi w'Imana. Abenshi uzi ko abakozi b'Imana nta mafaranga bagira, niko tubizi. Abenshi abakozi b'Imana basengera abantu batesha agaciro. Iyo bahanuye hari igihe bamwe batabyumva. Byakubaye muri uru rugendo? Ntago ibyo byabura, kubera ko uko byagenda kose hari ijambo rikunda kuboneka ku buzima bwacu twese. Nibyo na Yesu ubwe ari gusenga cyangwa atangira urugendo rwe, harimo abantu bamwemeye ariko harimo n'abataramwemeye. Ariko igice kinini ni cy'abamwemeye. Ibyo rero iyo duhuye nabyo twumva ndacyo bitubwiye, kuko na Yesu watubanjirije byamubayeho. Ahubwo ingibyo bitambutse kuri twebwe dutera imbaraga so gusenga cyane. Ikintu kiba cyarakubaye ukavuga ati iki kintu ntabwo gisanzwe cyambayeho, kandi na n'ubu iyo nongeye kugitekerezaho si byese impimaraga ngakomera, ariko ntabwo cyagisanzwe. Aricyo wibuka? Urugero wenda ngicyo nibuka, umunsi umwe nigeze nzengera umwana, abamuzanye mu rugo maze kumusengera yarwaye. Umwana arangije maze kumusengera nshiramo imbaraga. Umwana rwose byari bitoroshe, byari bikomeye. Umwana bigezaho ibintu byari byamufashe biba biramurekuye. Bimaze kumurekura, noneho haciyemo iminsi 3 mburana nyina w'uwo mwana. Abarambwiye ni ati wa mwana wanjye yarakize. Ngiriki yo nitegereje ngo mbona imbaraga zahise zimukiza, atari iz'Imana. Ati si kubera iki? Ati mbona ushobora kufita izindi imbaraga wakoresheje. Ati kuko nari naramujyanye ahantu hose mu baganga nayo hose byari byananiranye, ariko ngo mbwiza ukuri ni imbaraga z'Imana cyangwa ni imbaraga z'Imana zakuye uriya mwana wawe hari ahantu yarari, uwongera kumusubirana ari muzima. Iyo mbitekereje ibyo rero
ngicyo gikwa nahuye nacyo, ariko byageze aho uwo mudamu yatahanye ukundi kunda arebye ukunda umwana wese akira. Ariko ubu iyo mbuye nawe arambwira ni nshingiye ko umwana wanjye yakize. Aho yarari hari ukuntu nari nabitwaye, ariko nshingiye ko ibyo twaganiriye nibyo koko ni Imana yagukoresheje, ariko iyo Mana uzayigumeho ntuzayiveho. Murakoze cyane. Hanyuma tugiye kujya mu ijambo ry'Imana, ariko nanone sinagira ntakubajije kino kintu. Yego. Nike kintu kigushimisha ko Imana yakugize umukozi wayo, uri umwana w'Imana, ariko nanone ikakugira umuhanuzi uhanurira abandi, ugasengera abandi bagakira ibibazo bigiye bitandukanye cyangwa indwara zigiye zitandukanye. Nike kintu ushimira Imana? Ikintu nshimira Imana, murakoze cyane kandi ndanabashimiye cyane. Ikintu kinezeza kuruta ibindi byose, iyo mbonye mama cyangwa se papa n'abandi bose, hari abantu benshi cyane twagiye tumenyana nabo kubera gusenga cyangwa se kubera kuba umuhanuzi w'Imana no kuba umwana w'Imana. Nguyu mwanya nawe ubwawe ntisi wari kuzamenya. Ubwo ikigushimisha cyane kuruta ibindi byose nuko wagiye uhura n'abantu bagiye batandukanye. Ikindi cya kabiri, hakaba hari nabo nsengera bakaza bambwira ni bya bindi wadusengeye Imana yabikoze. Ese ubwo iyo usengeye umuntu ukabona arasubijwe, ibyo yasengeraga birakemutse, icyo cyonyine kiba kigushimishije? Numva nezerewe cyane, kuko impamvu nezererwa nawe yumva ko hari Imana turimo, kuruta uko yagenda avana mwara dusenge ariko ntabwo twasubijwe. Iyo avuze ngo yarashubijwe rero numva muri nge nezerewe cyane. Niyo mpamvu n'undi wese ungurikiye hari ikintu Imana yiteguye gukora ku buzima bwe. Iyo wirebye wowe ko Imana yagutoranyije mu bantu benshi batuye isi, ikagutoranya muri bamwe yatoranyije ngo waba bahanuzi, wibona ute, wifata ute, ubona ugaragara ute, ubona urushiki abandi? Yego, murakoze cyane. Hari ijambo uyu munsi ndi kugenderamo naryo rivuga ngo dukore ibyo abandi bananiwe gukora. Ibyo abandi bananiwe gukora ni ibihe rero? Ibintu byo gusenga kwacu kuko turi abahanuzi tugenda dukora umurimo, ariko reka ngubwire ikintu kimbabaza ku ruhande rwanjye. Mbabazwa no kuba twabonaga umuntu ari umuhanuzi, tukabona umuntu yari umupasiteri, yari umushumba ukomeye cyane, ariko twajya kumva tukumva ngo yatambikiye umurongo. Uko yasengaga wajya kumva urugero kumva yatunze umugore w'ibunaka, cyangwa se kumva yabivuyemo. Hari n'undi bambwiye mu kanya ngo yari umukozi w'Imana, ariko ngaratwita inda idafite meze nditari mu rugo rw'umugabo, kabivuge gutyo. Ibyo birambabaza cyane, bikanjyana kure. N'uyu munsi nari maze iminsi 2 ndi gusengera abo bantu, vuga ngo Mana wongere ucana umuriro ku bantu bari gukora umurimo wawe, bawukore ariko bahagaze mu nzira zigana Isiyoni, kuko hari ijambo ritubwira ngo hahirwa uhagaze mu nzira zigana Isiyoni. None hakabiri indi jambo ritubwira ngo ufite uwo mwana ni ufite ubugingo. Yego, ufite ubugingo. Bivuze ngo rero turi abahanuzi, turi abantu b'Imana, ariko turi gusenga tuzi neza ko turi muri isi uyu mwanya twayivamo. Bivuze iki rero? Nyuma y'ubu buzima hari ubundi buzima. Iyo munsi y'umurimo turimo uko byagenda kose, hari ijambo ryambwiye ngo ngiye kuza guhemba ngo kandi no guhana, ngo ariko ngo hari ingororano nzanye ngo ngorore buri wese bihwanye n'ibyagize gute yakoze. Rero ndifuriza abantu bose kuba nabasabira gukora uyu murimo w'Imana, ariko bagakora n'iby'Imana ishaka, bakirinda ibyaha mbese. Yego. Hanyuma rero nguko nabikubwiye, tugeze mu kanya keza k'ijambo ry'Imana, ariko nawe urebye ku isaha imeze, ni kwa kundi ko tuba twubaha ijambo ry'Imana kandi na ngombwa birakenewe cyane. Hano niyo nta gaciro twihaye. Murakoze. Turakoresha iminota nk'ibiri cyane rwose. Iminota 2 rwose numvira bihagije. Ku bantu badukurikiye, ku bantu bizera, twaganiye byinshi. Cyo kora icyo nabasezeranya cyo, uvuga Imana neza, kundi munsi tuzagutumira tuvuge ijambo ry'Imana birambuye. Murakoze cyane. Yego, tugeze muri uyu mwanya wo kumva ijambo. Tugiye gusoma ijambo riboneka mu gitabo cyo Kuva ibice 14. Kubera ko turi kwihuta ntabwo dusoma umutwe w'amagambo, ahubwo kadusome twumva icyo Imana ivuganye natwe. Noneho turasoma umurongo wa 13 n'uwa 14 n'uwa 15. Haratubwiye ngo igitabo cyo Kuva ibice 14 umurongo wa 13 na 14 na 15. Haratubwiye ngo Mose asubiza abantu ati mwitinya, mwihagararire gusa murebe agakiza Uwiteka ari bubazanire uyu munsi, kuko abanyegiputa mwabonye uyu munsi
mutazongera kuhabona ukundi. Uwiteka ari bagwanirire namwe mwicecekere. Uwiteka abaza Mose ati niki gitumye undakira? Bwira Abisirayeli bakomeze bagende. Rero iri jambo cyane aho numva ko abantu bakumva ko Imana ivuganye nabo ni muri iri jambo, muri uyu murongo wa 14 hatubwiye ngo Uwiteka ari bagwanirire namwe mwicecekere. Iri jambo rero Imana yaribwiye uwitwa Mose igihe Mose yakuraga Abisirayeli muri Egiputa. Bari bageze ahantu hakomeye, bageze ahantu hari inyanja, barebaga imbere bakabura inzira, bareba n'inyuma bakaba no gusubira inyuma bitagishoboka. Uyu mwanya rero hari umuntu umaze iminsi urugero afite uburwayi ariko yarivuje, wareba ukabona byaranze. Hari umuntu ufite business nawe yareba akabona business yaranze. Hari umuntu ufite urugo akabona narwo rwaranze. Hari umuntu ufite ari umukobwa gushaka ubona uhora upanga ubukwe bugapfa, wahura n'umusheri wawe ejo muvugana mu minota 2 ubukwe bukaba burapfuye. Aba ni Imana iri kuvugana nabo, waba uri umukobwa, waba uri umugabo, waba uri umusore. Rero Imana ivuganiye namwe muri iri jambo. Iri jambo Imana yaribwiye uwitwa Mose. Mose abwira Abisirayeli, arababwira ngo Uwiteka ari bubagwanirire namwe mwicecekere. Ndagira ngo ubwire nawe ungurikiye uko Imana yavuganye na Mose muri iri jambo, nawe Imana ivuganye nawe ngo ikibazo cyawe, ibyo ubona bisa n'ibikunaniye, ibyo washaka inzira ukayibura, Imana nawe ikugwanirire mu bugwayi bwawe bukire, ikugwanirire muri business zawe zigende neza, ikugwanirire aho wabonaga ubuzima ndakigenda, ikugwanirire ubuzima bugende neza. Imana ikugwanirire mu byifuzo byawe byose. Imana ivuganye n'umuntu wese uwungurikiranye cyangwa wumvishe iki kiganiro. Imana ivuganye nawe ko Imana imugwaniriye. Rero mwakeneza ijambo ry'Imana. Urakoze cyane kubw'ijambo ry'Imana tugejejeho. Nanjye ndishimye gusa, nishimiye uburyo twaganiriye. Mu by'ukuri natangiye mvuga ngo sinakumva ariko nakumvise uvuga Imana neza pe. No ku bantu badukurikiye nize ko bagukunze. Hanyuma tugeze mu kanya keza abantu bagenda bakunda, nkuko nabikubwiye kare, hano ni kuri Wambonye. Iyo babonye umukozi w'Imana baba bagomba kumwakira kandi bakanamusuhuza, bagasengana nawe. Nakazi Imana yaguhaye, nta muntu wakaguhaye, ugomba kugakora wishimye, unezerewe ko gusengera abantu bafite ibibazo bigiye bitandukanye. Uraduha nimero yawe unaduseze n'isengesho. Yego, nimero yanjye ni 078 60 32 52. Ndasubiramo 078 60 32 52. Reka noneho dusenge. Reka dusenge kandi turabashimiye umuntu wese uzakurikirana iki kiganiro. Hari ikintu Imana yiteguye gukora ku buzima bwe. Kadusenge. Mana, mu izina rya Yesu turagushimye kubw'umuteguro wawe mwiza, turagushimye kubanye natwe muri iki kiganiro. Uhabwe icyubahiro. Nzengeye Mana mu izina ryawe Yesu, Mana Data, umuntu wese uzumva, Mana Data, agakurikirana iki kiganiro, uzamugirire neza, umugisha wawe uzabane nawe. Ushimwe etaya mandu ya sire grere tokeri asika. Ndabona hari umuntu warungurikiranye wari ufite ikibazo cy'amaso, ariko ndabona hari ukunde Imana ibigenje ayo maso ngo yakire. Ushimwe, uhabwe icyubahiro. Ikindi mbonye hari abantu bari bamaze iminsi bafite ikibazo cyo kurwara mu nda, ariko ndabona marayika w'Imana akoze mu nda zabo. Imana hari abandi rinze ibintu byo kujya ku maseta bakabarwa kandi bakagwa ku maseta. Kubw'iki kiganiro bakurikiranye rero ndabona Imana iyongeye kugira ikikora mu nda zabo, ubugwayi ngo bukire. Urakoze, turagushimye kuri mu ruhande rwacu. Kandi hari abantu bari bafite ibyifuzo, umaze kungurikirana nawe Imana irakugwaniriye mu izina rya Yesu. Ibyawe birakemutse kuko iri jambo Imana yaribwiye uwitwa Mose, nawe Imana irakugwaniriye. Ko yagwaniriye Abisirayeli, niko Imana igwaniriye umuntu wese unyumvishe. Ibintu byawe wabonaga bidafite ishusho, Imana ibaye ishusho mu izina rya Yesu. Urakoze kuri Imana iri mu ruhande rwacu. Hari umuntu warugwaye umugongo, nawe wakire gukira kuko Imana igukijije. Etaya mandu ya sire claire. Ndabona hari abantu bari bamaze iminsi baratakaje akazi, ariko kubw'uyu mwanya Imana ibagarura akazi kabo. Taya mandu ya sire claire tokera sika. Kandi hari abantu Imana yubakiye ingo. Ndabona hari abakobwa Imana
imana ikoreye amakwe, ndabona hari abasore imana yubakiye ingo kandi zikomeye. Enitaya mando asire gere tokera sika, ndabona hari umuntu enitaya mando asire gere toke wari umaze iminsi urukurira, imana iguhanaguye ayo marira. Iravuze ngo ibyari bikuyobeye imana hari ukundi bigenje, irambwiye ngo akira guhanagurwa ayo marira, irambwiye ngo ibyifuzo byawe byari biri kukuriza imana hari ikindi bikoze. Imana ikijije indwara zikomeye, hari abandi imana yubakiye ubuzima, hari abandi imana yongeye gukura etaya mando asire ibintu by'indwara z'amayoberane mu mubiri yanyu. Imana izo ndwara iravuze ngo mwakire gukira kandi mwakire ubutabazi. Shalom shalom, umugisha w'Imana ubane n'umuntu wese ngurikiranye. Amena. Murakoze ndabashimiye. Amen. Turagushimiye cyane nawe muntu wadukurikiye ukaba utarakora subscribe hano, kora subscribe. Niba ufite inshuti zawe ukunda za wifuriza ibyiza wabashanga ikiganiro, ariko nanone niba ubona hari icyo twahindura watwandika muri comment. Imana y'amahoro ikomeze ibarinde.